Muraho, nitwa Buregeya Sylvere, ndi umwarimu guhera mu mwaka w'2010, nkaba naratangiye gukorana na koperative Umwarimu SACCO mu mwaka w'2011. Nk'uko rero Leta y'u Rwanda yifuza kuzamura imibereho y'abaturage kugira ngo igihugu kigire umunyarwanda ushoboye, ufite ubumenyi, ubuzima buzira umuze kandi ubayeho neza mu muryango utekanye, nanjye natekereje icyo nakora kugira ngo abagana koperative Umwarimu SACCO bagire amakuru bakenera kugira ngo koperative ibahindukire inzira y'iterambere n'imibereho myiza. Ni muri urwo rwego nabashyiriyeho umuyoboro wa YouTube channel. Mu myaka irenga 10 maze nkorana na koperative Umwarimu SACCO, hari byinshi namenye muri serivisi koperative Umwarimu SACCO itanga. Rero kuri uyu muyoboro tuzarebera hamwe icya mbere, incamake kuri koperative Umwarimu SACCO. Icya kabiri, ninde uba umunyamuryango wa koperative Umwarimu SACCO? Icya gatatu, ese bisaba iki kugira ngo ubone konti muri koperative Umwarimu SACCO? Icya kane, ni izihe serivisi ubonera muri koperative Umwarimu SACCO? Icya gatanu, inshoza cyangwa introduction ku gukoresha neza inguzanyo. Icya gatandatu, ni ubuhe bwoko bw'inguzanyo zitangwa na koperative Umwarimu SACCO? Icya karindwi, ni ibiki ugomba kwitondera mu gihe ushaka inguzanyo yo kugura umutungo utimukanwa? Icya munani, ese noneho ni ibiki wakwitondera ushaka kugura ikibanza, inzu, ishyamba cyangwa undi mutungo utimukanwa? Rero kugira ngo hatazagira amakuru agucika, ujye ukanda ahantu handitse subscribe mu nyuguti zitukura, kandi habaye hari ibitekerezo, ibibazo n'ibindi twakongera mu byo tuzabagezaho, mwanyandikira muri comments cyangwa kuri email. Telefone nkoresha ni 0780120972. Ni 0780120972. Iyo nimero iri no kuri WhatsApp. Murakoze.